Nka za zindi ko ntabwo ari Izi nkweto nizo n'iyi telefone, dore hari. Oya, urabona zino ukuntu zimeze, ntabwo ari nka za zindi. Zino ntabwo ari Izi za izi nkweto ni izacu. Mwana, twaba Kandi tumurenganyije. niwowe ushyigikira Chéri, twaba turenganyije umuntu. Oya, Oya. baratwibye, baratumye. Tumuhereze inkweto ze, tumuhereze inkweto ze. Chéri, ntukarenganye umuntu bose, ratashyira inkweto zawe. Umuntu arafura inkweto agasanga barasanga turabajura ntabwo tuzabagira gute? Ureke, ntabwo uza kuzamfata, nzahita nkarenganye, nta mikino. Uzabakubita nanjye nzakubita. Abantu baratuzambisha, umuntu arandika ibintu agasanga arabimaze. Niko bimeze rwose, ni bafata imyanzuro. Shaka mbese akashe namaze no kubyibuha. Urabyibuha se ko tureba n'abanyarwanda, ariko nawe rero ugomba kwigaragaza nk'umuntu. Ariko chéri, jya byihora ko nzafata, uzi ibintu nzagakorera. Ugomba kwigaragaza nk'umuntu nyine ukuyoborera. We byihorere, uzi ko nzafata ibintu nzagakorera. Nuko nguko bimeze rwose, ugomba kwigaragaza. Nabonye impamvu wikanze. Sha, ndamutegereje ntaribi kabisa, yarambwiye ngo ari hafi ya ya mitaka, nawe nawe mutegerereje tu. Namubonye chéri, dore nguyu, dore na za moto zacu, za telefone, dore. Byihorere, nta gacika. Wayitonze we. Nyigaragaza. Zana ino phone, zana ino phone, ino phone ntabwo ari yawe, zana ino phone. Ino phone ntiyamfasha gute? Ino phone ni yawe. Telefone ni iyacu, ni wowe. Rero ni za moto, zino ntabwo ari za moto Izi zanjye. nkweto ni Zino ntabwo ari izacu za moto. zose. Kura ameza na nkweto, shaka mfasha gute? Zana ngufashe. Wa kigabo, ubundi wowe uruwahe? Yamenyereye kwiba rwose, aba ni abajura basigaye. Nari ntegereje. Ino shati ntabwo ari iyanjye wowe. Nari ntegereje umuntu wari uri ahangaha. Ino shati ntabwo ari iyanjye, ino shati ntabwo ari iyanjye, ni ukuri. Ino shati ntabwo ari Ntabwo iyanjye. niba ni ukuri. Chéri, zamuka nkwereke, ino shati ntabwo ari iyanjye. Ukuri ni iyanjye. Yigaragariza. Mpereza ishati yanjye. Chéri, ni ukuri ni iyanjye. Urayikuramo, urayikuramo, urayikuramo cyangwa urayikuramo? Mpereza ishati yanjye. Shefu, urimo uranziza ubusa. Mpereza ishati yanjye. Shefu, urimo uranziza ubusa. Mpereza ishati yanjye. Shefu, uranziza ubusa. Mpereza ishati yanjye. Shefu, uranziza ubusa. Ariko chéri, zino nkweto, ariko nta nubwo zino nkweto ntabwo ari Inkweto ni izacu, ndabizi. Oya, zirajya gusa nka za zindi ko ntabwo ari zo. Izi nkweto nizo n'iyi telefone, dore hari. Oya, urabona zino ukuntu zimeze, ntabwo ari nka za zindi. Zino ntabwo ari za Izi nkweto ni izacu. Mwana, twaba Kandi tumurenganyije. niwowe ushyigikira. Chéri, twaba turenganyije umuntu. Oya, Oya. baratwibye, baratumye. Tumuhereze inkweto ze, tumuhereze inkweto ze. Chéri, ntukarenganye umuntu bose, ratashyira inkweto zawe. Shefu, ega wandenganyaga. Yewe, ihangana, ntabwo. Nshaka telefone yanjye. Phone yawe se, chéri? Iyi telefone yo ntabwo njye. Ino phone rwose, ino phone y'agafimbo niye yanjye, nta fimbo yari iriho. Akira, akira phone yawe, uhita umvira inyuma y'igipangu. Ibi bintu ntabwo nabyihanganira, no worohera. Gute se? Ubu tuma ibisambo biza kutwiba, ni wowe urimo kugera. Wekire, ntabwo ari igisambo, ahubwo Ugera mu ni rugo ugakubita abana, wagera mu bandi bagabo. Nuko ari inkweto zimwe zisa nk'izanjye, ko ntabwo ari Ni wowe worora abasambo. Ngwino tuzizamuke. Tayari. Chéri, ko iriya telefone nabonye ari iyacu, twazikishije fimbo, nkabona ziriya nkweto ari izacu, kubera iki wanze kuzimwambura ukazimusubiza? Ariko chéri, biriya ntabwo ari ibyacu, witonde. Wabitewe Ako. n'iki se kuba utazimwambura? Akubonye kariya kari gafite ikibuye giteye nk'intuza, wowe wajya kureba n'uriya muntu afite ibuye rimeze kuriya. Ibuye noneho aka kaboko rero unyereka turi mu rugo, nta kintu ukamaze, ntuzongere kukanyereka, kandi ntuzongere no kunkubitira umwana. Ako chéri, none se wajya kurwana n'umuntu afite ibibuye bingana kuriya? Ukayobora mu Reba rugo. ikibuye kimeze nk'umuhoro, wowe wajya kurwana nacyo? Wagera mu bagabo ukigira imbwa, umuntu utagira ubwenge, ntizongere kubona unkubitira abana. Ariko chéri, nawe uba utangiye kuzana Ntabwo ibyo ubwo kunsebya. ntabwo ari ubugabo, ntukajye. Ntabwo tujye mu rugo ariko.